abakinnyi ni ko bamera iyo ageze mu mwaka wa nyuma amasezerano se ubaza yabaguruka ubo azabaguruka eh kuko agomba kwi none se wakinnye nkuko yakinnye sezishize wakinnye kuriye ahubwo nge ndibaza ari kipe yapfa kukugura muri Cameroon bamukozeho riraka aje uko yagiye bamanze bamubaza ati wari imvune yarakinye yarakize reka twumva ayo bavuzi ba gakondo bagukozeho riraka avuye kureba ababyeyi c'était bien pour trouver la famille et tout le monde ça m'a fait du bien un peu pour relâcher donc j'ai passé des bonnes vacances okay. Beaucoup de nouvelles toujours je ne peux pas dire que je connais quelque chose à propos de lui mais je le connais en tant qu'entraîneur de Kiyovu parce que je l'ai vu entraîner à Kiyovu et donc c'est juste dans ce sens là que je connais l'entraîneur. Ibiruhuko byari byiza nabonanye n'umuryango wanjye na buri wese kandi byaranshimishije urebye ibiruhuko byagenze neza yego harimo ibishya byinshi sinavuga ko umutoza muziho byinshi ariko nzi ko yatozaga Kiyovu navuga rero ko ari muri ubwo buryo muzi ntabwo twigeze tuvuga ibyo nsa n'uwatangiye kubimenyera kuko abafana baravuga kandi n'ibisanzwe ikipe ifite abantu benshi bakunda kuvuga ariko nkuko nari nakomeje kubivuga nzi ko mfite amasezerano y'imyaka 2 na Lyon Sport kandi rwose ubusanzwe ngiye umuntu uharanira gusoza ibyo natangiye ntabwo navuga ko hari ibishya bitandukanye n'ibyasoza ishize ariko nizeye ko Imana izamfasha kuko icyambereye imbogamizi ikomeye ni imvune nagize niba byiza rero uyu mwaka singire imvune za hato na hato ndumva nta kizambuza gukina iyi sezo ngiye gufata akaruhuko hanyuma ejo mu gitondo nzakora imyitozo mike n'umva namaze kuruhuka ibinkundira nzareba ko njya mu myitozo nyuma ya saa sita ntabwo ndabona abakinnyi bashya ntabwo mbazi urebye uwo navuga ko nzi ni umunyanigeriya yahoze muri Bugesera uwo niwe navuga ko nabonye akina abandi ntabwo mbazi ndabizi ko hari byinshi byamvuzweho gusa mu mupira ariko nizera ko wenda batazakomeza kubigumana mu mitwe yabo ndetse ko bagomba kumva ko ibyo nkora ari umwuga wanjye ndetse ko nkunda football umupira kuri ninjiza mbere y'amafaranga iyo nza kuba nshyira amafaranga imbere simba naragarutse hano icyo nabwira abafana ba Rayon Sport ni ugukomeza kuba inyuma y'ikipe yabo kugikira ikipe yacu kuba hafi yacu buri munsi byaba ari ibyiza cyangwa ibibi kuko iyi kipe imeze nabi aribwo tuba dukeneye cyane abafana ntabwo ari byiza ko badusige mu bihe bibi bagomba kudufasha natwe tukabafasha numva icyo ari cyo nababwira ubu rero akaba ari Onana uvuga ati rwose ubutaha abafana nza narahindutse impinduka zirahari aracyakomabaje hati yomba nshyira imbere amafaranga simba ngarutsa bivuga ko yari afite ofure ariko se ntafite amasezerano ko nyine afite amasezerano ni umwaka wo kwiyunga n'abareyo biragoye kubera ibintu biba mu mupira wacu bya ruswa byaki kuza uvuga ngo uriya mukinnyi yakoze ikosa uriya mukinnyi yavunitse umukinnyi yaravunika ngo arakwebe yaboneka ikarita y'umuhondo ngo arakwebe kubera ko ariko bibaho kubera ko bibaho n'ubundi ntabwo ari ibintu bitabaho ntabwo babivuga ngo Onana yivunikishije kuko baba batazi ko bibaho baba babizi ko bibaho ariko ikibazo ni ukumenya ngo ese koko kuri Onana nibyo cyangwa nawe ni nk'abandi ariko ngo niba yaje mu gitondo ntabwo yakoze imyitozo arakora nimugoroba cyo kimwe na Eseno arahari ubwo osariwe na Felicien na Felicien yatangiye imyitozo muri iki gitondo hakize Imana Felicien Lyon Sport ariko rero mu bijyanye n'imigurire y'abanyamahanga ubwo se sinumva ibura nka batatu babiri ni nka babiri cyangwa batatu hariye abakinnyi bavuga ko plan B yabo yabaye kuwa mbere nubwo n'ubundi Lyon Sport akibabwira ngo arahari indege ngo itike nzayigize imbere kuri rompara iyo ugiye kubyumva wumva nta mafaranga makere yimuha 15 nkuyu ashobora kugukerereza ifurishe ikindi hari igihe aba bakinnyi kuko uyu muhungu ni mwishywa wa Mputu ni abahungu bafite amafaranga irubumbashe amafaranga menshi rompara afite amafaranga menshi na Mputu afite amafaranga menshi na Ruvumbu kuza mu Rwanda hari abakinnyi bajya hano ari nk'ubw'avantiriye ari ukuvuga ngo reka ndebe na kiriya gihugu ariko nicyo cyonyine cyatabara ikipe ya Lyon Sport kuri Rompara ariko nayo muri Plan B amakuru ahari ni uko ku wa mbere bashobora kuzaba bafite abandi bataka babiri
ariko noneho bere kubiheza mu magambo nibabazane kuko uyu munsi amakuru mfite nuko hari inama ihuza Fideli nabandi bantu nyine babareyo kugira ngo bakomeze bige kuri ibi bintu bari gutungurwamo bakajya kumva bakumva umukino bategura n'intego yabacitse bategura n'intego barimo ba prosper ubwo ariko kijya mbere nibagire ibyo bakora ba active ma transfer ibi byo kumva nabyo babirambiranye reka pana kumva ngo umuntu yaje ngo ntiyaje kwazaza ntiyaje yaje baramutwara nabyo buriya ni ibintu bisona nabi mu matwi y'abafana ubwo espoir bayishyuye kuko espoir yari yababwiye ngo Felicien ntagomba gutangira imyitozo mutaraduhesheje tuzacu Felicien we aye barayamuhaye ariko espoir bari batarayihaye kuba rero yatangiye imyitozo muri iki gitondo nuko babahaye ni nka plan B mu gihe wabuze Christi wabuze Serumogo ni plan B itarimbye kuri Felicien oyo bibye abanyarwanda Lyon Sport abo yamaze kugura yamaze kubagura bose niba icyo bari bategereje kurebaho mu nkamakiriro na abakinnyi b'abanyamahanga kuko barabizi ko abakinnyi batanu b'abanyamahanga bashobora gukora ikinyuranyo muri batandatu baba bari mu kibuga b'abanyarwanda naho baba badafite ubushobozi buri hejuru indi dosiye numvise basubiyemo ni ya Chabalala ku munsi w'ejo nyuma yaho ibyo muri Syria byangiye nabo beguye telefone ba urumva nibo bamuzanye mu Rwanda Pablo ni bamuzanye mu Rwanda mbere niyo turufu barisha ariko na yes Kigali nayo ibimutsimbaraye rega ibyo wamuzanye cyambere n'amafaranga ibyo wamuzanye se muzanye ariko Leone daburya ubuse Cristiano ntiyatangiriye muri Manchester United ntayirimo ntiri kumugira iti goma hano ati ndenda shaka kugenda ariko niyo mpamvu byoroshye kwa iyo ntagiye muri City byose ni umubare ni imibare n'imibare ariko nibyo bintu hari gihe bizamo Leonida ushobora kujya hano harimo ikinyuranyo nk'icya miliyoni 5 ukavuga uti aho kugira ngo njye kururiya muntu ntazi wenda cyangwa se mbona hari ibizangora reka njye hariya mbona azamfasha ari mwene wa nta mukinyi ukuze ungana na Chabalala watekereza icyo kintu cyo kuvuga ngo umuntu yampaga miliyoni 20 ngo ariko ngukora ko mu Francis ngumbe 15 no amugane iyo yakuze biba ari ibindi bintu byavuga ati ari yashobora no kuba yanyuma iyo ari mu kurita yaringa ari ibindi bintu kandi ikindi kintu Chabalala azi niyo watekereza icyo cyangwa niyo wabindikiranye cyo umubwira ngo dore uyu nguyu ngo arakuzi niki rega n'ikindi kintu wenda ubwo nka Chabalala bari giye kurebaho ni umukinnyi ukeneye kongera guhita azamuka cyane kuburyo atangira no gutekereza gukina kuri aya makipe yaba iyo ku mugabane burayi cyangwa se nakomeye ku rwego rwa Afrika yamaze kureba aragasanga icyo kineye cyane ari amafaranga aravuga ati aya isigeno ya yamakuru ya Rayon Sport yama kuko icyo umukinnyi akenshi ugiye muri Rayon Sport abaviza narutsiriye abafana benshi tureke na nariyo ari buze kuba mu zambere narutsiriye hisi yabonerega amafaranga niyo asigaye yavuga narutsiriye hisi yabona yayahekenye cyane kuri Faustin inkuru mbi nabanye muri rakari imyigaragambyo mishi